Uyu mugore yapfuye antera agahinda kubera ko kutumvira Imana. Umunsi umwe umugore yarambabaje cyane. Reka nkubwire iyi story iratuma ukunda Imana ndetse cyane. Umugore yafashe icyemezo aravuga ngo ngiye gukizwa nkorera Imana. Yari afite umugabo unywa itabi, unywa inzoga, udakunda ibintu byo gusenga. Bari bamaze igihe kinini babanye nabi. Umunsi umwe umugore aramubwira ati sheri, aho kugira ngo nzapfe ntasenga, ngiye gusenga. Umugabo aramubwira ngo nujya gusenga uzamenye ko uratahanda kwica. Umugore afata icyemezo ajya gusenga. Umugabo aramubwira ngo kuva uyu munsi ntuzongere kuva mu rugo. Ariko umugabo bemubwira, umugore amaze kumubwira ati nagiye gusenga ndakizwa, ndashaka kubatizwa. Umugabo aramubwira ngo umunsi wabatijwe ni nawo munsi uzaba usezeye kuri isi bwa nyuma. Umugore aragenda ajya kubatizwa, ariko yari yasize atetse neza, ateka ifiriti, ateka umuceri nk'umuntu utarumaranye iminsi n'umugabo. Umugore yiyitaho nk'umuntu wagiye kubatizwa. Aragenda aramubatiza, atashe asanga umugabo ahagaze mu marembo avuye kubatizwa. Umugabo yacyajije umupanga, yanyweye ibimogi n'ibitabi. Aramubwira atumva ngiye kukwica. Umugore aramubwira ati sheri, aho kugira ngo unyikire muri aya marembo, abahisi n'abagenzi bazajye baribuka ko amaraso y'umugore wawe yaguye hano, n'abana nibatambuka mu marembo bibuke ko amaraso ya mama wawe yaguye hano. Katugende ujye kunyikira mu gipangu mo imbere. Baragenda, bageze mu gipangu, umugabo ativuga amagambo ya nyuma nk'iki. Umugore aramubwira ati sheri, aho kugira ngo umene amaraso yanjye muri iyi mbuga abana bakinira mu mupira, tugende muri saro arimo unyikira. Baragenda, bageze muri saro, umugore aramubwira ati nigiriye inama, urabona nunyikira muri iyi saro, abana bazajya baribuka ko amaraso ya mama wabo yaguye muri izi ntebe. Tugende unyikire mu cyumba. Umugore umugabo ati ntumve inama nziza. Ngo bagere mu cyumba, umugabo aramubwira ati ngaho senga. Umugore aravuga ngo mwami Yesu, nzi ko ari wowe urinda ubuzima, ubugingo bwanjye mbushize muri wowe, undinde undengere, kandi naho napfa Mana uzabane nanjye, ubugingo bwanjye mbushize muri wowe. Umugore akimara gusenga, umugabo amanika umupanga kugira ngo amuteme. Umugore amubwira ati sheri, hari ikintu nibutse kimwe, namaze gusenga ari kuge kunyica n'inzara kandi nasize ntetse, wanyemerera tukajya muri saro tukarya nkanakugaburira bwa nyuma ko aribwo nkubonye, kugiye kunyica ukanyica mpaze nawe ukabona imbaraga zo kunyica neza. Umugabo ati yo namungiriye niyo, tugende mbanze nkwice mpaze. Umugabo rero wanyweye ibitabi n'ibumogi yararyaga ndugu yangu, ararya ararya Imana bya bijyo. Ndashaka kukubwira nkubwire ngo Imana uwo mugore yari yamubwiye ngo mwana wanjye ntabwo ushobora gupfa, ndacyari mu ruhande rwawe. Ararya umugabo ibiryo biraryoha, Yesu abiteramo ibirungo. Ngo umugabo amare kurya abwira umugore we ati, umugore akajya mutamika ati sheri, iryo biryo nubwo urabyumva ute? Umugabo ati biraryoshe. Atari konda kwica umugore ati yego. Umugore agatamika umugabo we. Ngo amare kumutamika bishize, umugabo aramubwira ati va nkubwire sheri, naringiye kukwica ariko ntabwo nkikwishe, uzongera untekere. Imana imurokora gutyo. Ese nkubaze wowe, uheruka gutamika umugabo wawe ryari? Imana ifite inzira nyinshi zirenga igihumbi. Mwene data, kankubwire wowe ufite umugabo wakonaniye wabaswe n'inzoga, hari password ngiye kuguha umuti watuma umugabo wawe akizwa burundu. Umunsi umwe umugabo yajyaga mu kabari akanywa inzoga agasinda, umugore we akaba wa mugore ukunda gusenga. Umugore yajya gusenga yataha akageragezwa n'umugabo we kuko yuzuye inzoga, kaza arimo aranuka agwana, akubita ibijerekani, akubita amabasame n'ibirahuri. Umugore umujinya ukamwica ati wambwa we sinashatse, agakiza kaba kajugunya iruhande.
Nene w'umugabo nawe yataka avuga ati niba ari yo mana babwiriza mama Didier. Umugore yitwaga mama Didier. Ati mama Didier niba iyo mana bababwiriza ibigisha gutukana. Ijuru zaryumva mu matangazo wowe ntabwo uzigera ubona ijuru. Umugore ati ntabwo nzigera mbona ijuru. Undati ntabwo uzigera ubona ijuru. Igihe utaranyerera imbuto nk'umugabo wawe. Ukana hano ngo giye gusenga nataho ukanuka ngo ndimbwa. Mama Didier ijuru zaryumva mu matangazo. Ntabwo uzagenjira. Munsi umwe mama Didier ajya mu rusengero pasteur yigisha guhinduka no kwera imbuto. Umugore avuga ati ariko kanzerera imbuto umugabo ngo aratahe. Umugabo ataha yasinze yuzuye inzoga ngo akigera mu marembo wa mugore aragenda aramusanganira ati umugabo wanjye aza murandasa mugeza muri saro amukuramo inkweta mujyana mu cyumba mwa aramwambura ngo akanguka umugabo. Umugabo yari amenyereye kukangukira kubitutsa. Umugore amubwira ati mugabo wanjye nkunda naguteguriye kaboyiro ngo tujye muri saro nkaguhereza. Umugabo aratungwa ati ye mama Didier ni wowe nzi wajya gunuka undaterega mugabo wanjye ndagukunda. Mama Didier ngo agenda aganiriza abagabo bagenzi arabwira ati umva mbabwire ngo nimugoroba ubu papa Didier asubira mu kabari aravuga ati ngiye kunywa ya nyuma niba umugore wanjye yarakijijwe natongera kuntuka nanjye nzajya mu rusengero. Mugabo ngo ataha yuzuye mama Didier n'uwo ndakora bya bindi aramukuya kuya ati niwe mugabo wanjye. Umva igitangaza mama papa Didier akangutse n'ubundi inzoga zimuvuyemo hari kuwa gatatu cy'umweru aramubwira ati sasa ndashaka uyu munsi unterera ipasi undebera agakweto keza unjyana ahantu wasengeye ngo baragenda. Bageze mu rusengero pasteur arabwiriza ngo amare kubwiriza ahamagara abihana papa Didier nawe arahaguruka aravuga ngo pasteur ntabwo ngiye gukizwa kubera ko wabwirije cyane nanubwo ngiye gukizwa kuko wavuze ku bantu banywa inzoka ngiye gukizwa unsengere umpamagarire umugabo wahaye umugore wanjye agakiza ntanyimbuke ngo ndimbwa akanyita umutware mu rugo akankunda iyo niyo mana nanjye nshaka kumfata ikamvana ku nzoga. Ese mwene data wowe n'uwo mubana umwerera imbuto bimeze bite? Yesu aguha umugisha. Nshuti mwene data ndagushimiye wowe wumvishije iyo nkuru witeka naguha umugisha ariko wongere wibaze mbese jyewe uwo tubana abo dukorana abo tuvukana abo twigana abo wifuza ko bakugirira neza wowe urayigira mbese ubasha kuberera imbuto ku buryo byabatera gukizwa mani tugire neza. Kristo Yesu agusure. Niba byari byarakunaniye tera intambwe wiyemeze kugira icyo ukora. Kristo muri za ntege nke zawe arahuzuriza ubutware n'ubushobozi kandi bya bindi byose birabasha kunesheka. Uwiteka aguha umugisha akugire neza. Ni kubwamwe ne so ndayishimira Alphonse. Iyi channel yo ni Apostle TV official. Uwiteka bahire aho muri hose rwose. Niba wumva warunaniwe utibashishije reka dusengane Imana. Mwami Uwiteka umugisha mwene data umukomeze kuko yemeje guhinduka umwe gutera intambwe no kugira ngo abashe kugira ubutware n'ubushobozi bwo guhagarara mu mwanya ukwiriye kandi umushoboze kwera imbuto zikwiriye abihanye kugira ngo abashe gukora ibyo ushaka n'ibyishima. Sinariye rikomeye rihabwa icyubahiro komeze kwerekana no kwibesha mu buzima bwe. Sinariye rikomeye rihabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo urakoze Uwiteka. Amen. Amen.